Afrimax TV narakarebye. Uvugisha ukuri, biriya bintu ni ibyanyabyo, ni filime mwakinaga, cyangwa biriya bintu ni ibyanyabyo bibaho? Sha ewana, aho ngaho ntacyo narenzaho kabisa. Oya Bertrand, mbwira. Umva, nyine Mbwira. nkwereke, Oya, banza ntabwo ari umbwire, uri ibanga. umupfumu. Ya Bertrand, ikintu cya mbere akunda igitsina gore. Tubwire kuri iyo ngingo, Bertrand, tubwire uko bimeze. Mu by'ukuri ukunda igitsina gore? Ubu tuvugana umugore n'umwana bari mu rugo, ndamutse njeyo nabasanga? Wapi, wapi man, twe dusinya na contrat, ubu urabyibagiye aka kanya man. Reka nongere mbasuhuze kandi mbifurize ikaze, inshuti bakunzi ba Sun TV Rwanda Online. Davis kuri mikoro za Sun TV Rwanda Online. Uyu munsi ubu turi kugenda mu muhanda, duhuye n'umugabo witwa Kimeza. Umugabo witwa Kimeza ni umusitari mu buryo bwinshi bugiye butandukanye, muramuzi, mumumenyereye mu mafilime, harimo na filime yitwa Insirimu. Ubwo duheruka kuganira yatubwiye ko yari yagiye gukoresha imodoka ye mu Gakiriro. Ubu ngubu tuvugana duhuye ari kugendesha n'amaguru. Reka tumugwe gitumu karindwi kuri kagenzi kako, tumubagerereho atubwire ese ko ari kugendesha amaguru, ari muri siporo, ntabwo tubizi, ari imbere yacu. Njye namubonye nubwo mwe mutamubonye. Banywanyi banjye, ndagushishikariza gukora subscribe kugira ngo inkuru zacu zijye zikugeraho karindwi kuri kagenzi kaho. Wapi man, ibintu muba mubona ntabwo ari byo man, wamujya munkamira man no kunteguza kweli. Bigenze ute se? Mwana, ibi bintu ni ugutungura umuntu. Oya, none se Bertrand, ubundi muri uyu muhanda uri kujya he niba atari ibanga? Tubwire. Sha nyine mene, umuntu ari gutambura gutya bisanzwe, umuntu ari gutambura bisanzwe kabisa. Bertrand, duheruka guhura duhuriye mu Gakiriro. Ah, Ubu ngubu duhuriye mu muhanda. Bertrand, ubu bundi mu buzima busanzwe umeze ute? Sha emene, meze neza, nta kibazo kabisa, nta n'ikintu nshinja Imana tu. Nta kintu ushinja Meze Imana? fresh cyane kabisa. Bertrand, kuri kugenda n'amaguru uri kuga kenshi, umeze neza, kuri kugenda n'amaguru bimeze gute? Kwirirwa ubimbaza n'ubwende man, wabanza ukibaza ko ari muri weekend. Ah, uri muri siporo, wagiye gutembera, byagenze ute? Tubwire. Sha mvuze ngo ni muri siporo, nta ndi kubeshya, mba ndi kuri relaxinga nyine, nduhura amaguru gutya bisanzwe tu. Iyi ngiyi ni Sun TV Rwanda Online. Nk'uko ubizi, nk'uko tumenyeranye, Bertrand, ni ukuri kw'Imana numvaga uri mu bantu mfite gahunda yo kuzaza kureba cyangwa se kuzaza gusura, mbese kuza gushaka. Ubundi umeze ute mu buzima busanzwe? Sha ewana nyine, ikintu njye nababwira, ameze neza, nta kibazo gihari kabisa, ibintu biragenda neza kabisa, nta kibazo. Umeze neza mu buzima busanzwe. Imodoka wayishyize, Bertrand? Oya. Man, umva se, wenda aho ngaho wabonye yishyure Oya, cyangwa oya. ukanarenza urugero. Wenda niba duhuye ndimo ndagenda n'amaguru, bivuze ngo ngende kuri relaxinga man, uyu munsi ni weekend, ntabwo ari igihe cy'akazi, sibyo? Kandi ndatekereza ko nta nubwo nanjye njyenyine mwabonye mu muhanda, nta bose ni abantu baba bari Aya, kugenda. Twabonye abantu benshi, ariko birantunguye, ngenda ndatunguwe kubona umuntu nka Bertrand nzi neza musanga mu muhanda tugahura arimo atamburira n'amaguru. Bertrand, tubwire mu by'ukuri, neza imodoka yashyize mu Kinamba? Umva nyine nkubwire man, ugiye kureba muri iyi minsi ibintu byo kuvuga ngo wenda umuntu azajya ahora agenda mu mamodoka n'iki byose, umuntu aba yaragiye mu modoka igihe kinini kabisa, ntabwo ari ngombwa ngo umuntu azajya ahora mu modoka za buri kanya. Aze Bertrand, ubundi ahangaha hano hafi niho mu rugo? Ubu utuye hano Nyakarambi? Tubwire. Sha ewana, mu rugo ni Nyakarambi tu, ni kavukire. Ntabwo ndi kavana njye, ni kavukire, mu rugo ni hafunga muri Nyakarambi kabisa. Bertrand, niba atari ibanga, ugiye he? Sha nyine men, ndimo ndatambura gutya mu muhanda kugira ngo nirelaxinge, ndebe ko aya masaha yagera nanjye nkongera nyine nkasubira mu rugo nk'abandi. Urimo uragenda nta gahunda ufite y'aho ugiye? Si ubwo navuga ko nta cyerekezo mfite. Sha nyine tu, mba mbikumbuye kubera akazi nyine, umuntu yagenda akihugiraho n'iki byose. Iyo umuntu rero ahugutse aravuga ati: "Reka ntambure mu muhanda nanjye numve uko bimeze." Bertrand, duheruka kuvugana hari abantu bari batubwiye ngo wabakinishije muri filime yitwa iyi filime yigeze kunyura kuri Afrimax TV, baratubwira ngo abo bantu wakinishijeho bashaka kukurega ko bakora amafaranga wabariye. Ubu ngubu bimeze gute? Njye nzi ko banagusa. Eh, wapi men. Wenda kuvuga ngo baramfunze cyangwa se n'icyo, wenda ngo barandeze, man, kara nakotsi papa, kara nakotsi babazana, ntabwo ari ibintu wenda wavuga ngo biri official n'iki. Biriya nyine ni ugukabya. Bo ugiye kureba wenda uburyo baba barabipanze n'iki byose, wenda njye ntabwo navuga ngo nakoresheje abantu, wenda nanga kwapira n'iki n'iki, ibyo twumvikanye narabikoze two. Aze Bertrand, uvugishije ukuri, njyewe iriya kariya kantu kanyuze kuri Afrimax TV narakarebye. Uvugisha ukuri, biriya bintu ni ibya nyabyo, ni filime mwakinaga, cyangwa biriya bintu ni ibya nyabyo bibaho? Sha ewana, aho ngaho ntacyo narenzaho kabisa. Oya Bertrand, mbwira. Umva, Mbwira. nkwereke, Oya, banza ntabwo ari umbwire, uri ibanga. umupfumu? Oya, kera ntabwo ngenda umupfumu. Oya, narakubonye. Genda Narakubonye. senga. Bertrand. Genda Narakubonye. senga, nta kibazo kabisa. Urimo hariya muri kariya kantu kanyuze kuri Afrimax, niboneye njye ubwanjye umunyamakuru amanuka aza avuga ngo agiye kureba ahantu hari umupfumu. Bertrand, ndebye neza nsanga ni wowe. Mbwiza ukuri, oya, mbwiza ukuri, mbwiza ukuri, narakubonye, uri umupfumu? Wapi man, biriya ni ukwakitinga nk'uko ubona n'abandi bakitinga mu mafilime n'iki. Banza wenda nambaye agapfukamunwa, wenda ushobora no kuba wanyibeshyeho, ninjye Bertrand mwenyewe. Ni wowe Bertrand mwenyewe? Mwenyewe. Ongera ugakureho, ongera ukure agapfukamunwa. Man, aho ngaho waba ungondoye. Oya, mbabarira, wongere ugakureho agapfukamunwa bakurebe. Ni ukuri kw'Imana, uyu ni Bertrand, umwe wakinnye muri ya filime yanyuze kuri Afrimax TV, niwe wayikinnyemo. Bertrand duhuye nawe hano mu muhanda, turimo turaganira. Bertrand, none ubu ngubu ni watubwiye ngo utuye hano Nyakarambi, uraducumbikira? Eh man, kubacumbikira ntawanga abashyitsi. Icy'ingenzi ni uko mwaza mwipimishije tu. Twipimishije? Eh, ni Nuko ngombwa. Tukakwereka icyangombwa cy'uko twipimishije icyorezo cya COVID-19. Eh, aho ngaho ntawakanga abashyitsi, ngira ngo murabizi yuko abashyitsi ari umugisha, kandi mwanakoze burya namwe muba mwakoze ingendo zitoroshye. Nk'uko rero muba mwadutekerejeho, ntabwo twabanga kandi. Bertrand, tumanutse hano, twari turimo tugenda mu muhanda, ntabwo twari tuzi ko dufite nta gahunda yo guhura twari dufite, twari turimo tugenda. Cyane. Ese uwo muzigo mushyashya ufite ubu ngubu, umuzigo mushyashya ufite ugiye gushyira hanze cyangwa se ugiye gusohora muri iyi minsi ni uwuhe? Sha man, ngewe ikintu wenda nakibwira wenda abafana banjye cyangwa se abantu bankurikira muri rusange, nababwira ati ni mu minsi mike, ntabwo navuga ngo ni igihe kirekire, biri nko mu byumweru 2, navuga ati ngiye gushyira hanze amashusho y'indirimbo bita Chérie. Ewana, ikaba ari indirimbo ikoze neza cyane kabisa. Nababwira ngo iyo ndirimbo ni vuba aha ngaha kabisa ikaba imaze kugera hanze. Duherukana indirimbo nshyashya wari ufite ari ngo indirimbo wakoze ukiva muri gereza bagufunga. Bertrand, ubu ngubu Chérie niyo nshyashya ufite? Man, iyo ni projet nshyashya tu, ngemura mu bishyashya. Wenda iriya bayitaga Iherezo, iherezo ryararangiye, ubu ngubu turi mu ndirimbo bita Chérie. Ubu ngubu niyo projet nshyashya ndi gushaka kuba nashyira hanze muri iyi minsi. Bivuze ngo ni video yayo, audio ye yamaze kujya hanze, bivuze ngo ni icyumweru kimwe cyangwa utwumweru 2, nko mu matariki nka 20 na zingahe wana, iyo video izaba imaze kugera hanze. Ikintu wenda nakibwira abafana banjye bankurikirana, kujya kuri YouTube ukandikamo Bertrand, ibikorwa byanjye byose uhita ubibonera igihe kabisa. Bertrand, mu minsi yashize hari umuntu twaganiye, ntabwo ndi bumuvuge, tukuvugaho, ubwo nyine uranihangana ko twakuvuzeho, aza kutubwira ngo buriya Bertrand ikintu cya mbere akunda igitsina gore. Tubwire kuri iyo ngingo Bertrand, tubwire uko bimeze mu by'ukuri, ukunda igitsina gore? Sha, reka nze nkwereke impamvu. Uwo muntu wavuze uko nguko ntabwo yabeshye, kuko impamvu ya mbere, Reka ari bane. Guhera nkiri umwana nkivuka, urumva, natangiye konka nonswa na mama, urumva. Noneho ko ngenda nkura, natangiye gukarabywa, nkazajya nkarabywa na mama, urumva rero ntakunze bashiki bacu, burya nandi n'umusazi. Ahubwo bivuze ngo yavuze, harya yavuze ko nkunda igiki? Igitsina gore. Oya, aho yarambeshye, ahubwo agenda nikundira abakobwa. Oya, yaravuze ngo ukunda igitsina gore. Eh man, aho ngaho wenda ashyizemo n'ibikabyo, urabizi nta muntu ubara inkuru ngo abone gukemo n'ibikabyo n'iki n'iki, ariko nyine ni sérieux. Gusa nyine nawe ntabwo navuga ngo yarambeshye tu. Urabizi abahanzi n'abakobwa ni kwa kundi tuba turi kuganira nyine binasa. Bertrand, ufite umugore? Eh man, mfite umugore n'umwana tu. Ufite umugore n'umwana? Yego rwose. Ubu tuvugana umugore n'umwana bari mu rugo, ndamutse njeyo nabasanga? Wapi wapi man, twe dusinya na contrat, ubu urabyibagiye aka kanya man? Twe dusinya na contrat. Muba mwasinyanye contrat, uramubwira ngo ngwino tubane iki gihe runaka, nigishira ugenda? Aho ntacyo narenzaho, nta ibintu byishakiye. Oya, iyo neza igihe cyarashize. Niba atari ibanga, umugore mwari mwasinyanye igihe kingana iki? Men, ngiye kuvuga ngo ni control n'iki, naba ngiye kukubeshya. Niba abashyitsi baza n'ubundi bafite gahunda yo guhubuka bakongera bakigendera n'iki byose, wenda ngiye kuvuga ngo mfite umugore n'iki n'iki, aho ngaho ntangiye kugutuburira. Bivuze ngo uno umushyitsi yaraje umutera inda ze, reka atubwire, umushyitsi yaraje, aje kugusura, umutera inda. Niba ugiye kureba nk'impamvu za mbere na mbere wenda umuntu wese ashobora kuba yatekerezaho akanabyumva n'iki, wenda ngiye kuvuga ngo urugero, ndi inaha mu rwego rw'akazi, sibyo? Ndi mu kazi, ngende gukora akazi. Ubu ngubu uramutse umbwiye ngo ushaka kugira umugore n'iki byose, urumva ni za transport, tukagenda tukajya kumureba. Ariko niyizeye kwikofinana kugeza iwanjye, nta n'ikibazo da. Ah, uriyizeye dore. Nta kibazo kabisa. Wanyagiye akamoto tukagera iwawe, nkajya kureba iwawe. Ubutaha wambwira ikintu, nkusanze mu Gakiriro ka Kirehe urimo ukoresha imodoka, ubu ngubu wantegeye tukagenda tukagera n'iwawe. Sha man, nta kibazo kabisa. Wowe nubona moto iciyeho uyihagarike, genda ishyura ku ikofi yanjye, nta n'ikibazo mfite. Ugere mu rugo bagutekere n'icyayi, n'ubunywa na byeri uyinywe, utaha udandabira, nta n'ikibazo mbona nifitiye. Bertrand, twari duhuriye hano mu muhanda na watubwiye ngo wari urimo ugenda, mu by'ukuri natwe twari turimo tugenda. Gira ikintu ubwira abakurikiye Sun TV Rwanda Online aka kanya. Sha nyine, ngewe ikintu cyo nakurikira, icyo nabwira abantu bakurikiye Sun TV, ntabwo ni Sun TV iri kubagezaho ibikorwa byiza ewana, kandi ubwo aho ngaho mba mbuze icyo mvuga, ariko ni ibisanzwe. Oya, nta Gusa ribi. nanone wenda ngiye nk'ikintu wenda nanabibwira, nababwira ati mukomeze mukore subscribe, amakuru muyabonere ku gihe n'ibiki n'ibiki, kandi mukomeze no kwirinda iki cyorezo cya COVID-19, mwambara neza agapfukamunwa n'ibindi n'ibyo, mukarabira intoki ku gihe. Mbabariye, nari nzi yuko mbere yuko usezera uri bashyirireho kuri iyo ndirimbo basi wo gatoya. Mbabarira ubasunikireho kuri iyo ndirimbo gatoya, nubwo turi mu muhanda ubyirengagize, ubasunikireho gatoya kuri iyo ndirimbo ugiye gukora amashusho, iyo ndirimbo nshyashya. Man, iyo ndirimbo bayita Chérie tu Chérie. Ngira ngo murabizi yuko abahanzi nta soni n'iki byose. Wenda ntabwo natekereza ngo mvuge ngo nta kintu na kimwe nagenda nkoze, gusa burya nanga kuririmba nambaye agapfukamunwa, sibyo? Wambabarira ukagakureho, mbabarira ugakureho. Naribi nyine, nanjye mba nabikoze kubera ko nzi neza ko ari inshingano zanjye tu. Tugiye guhera muri verse ya kabiri kuko ntabwo natangirira imbere, sibyo? Hoya wimbeshya, n'ubundi ugabwa umbeshya, ibyo biranahagije. Oya we Bertrand, ni ukuri kw'Imana. Byahataje. Ubwo abantu bakurikiye Sun TV Rwanda Online Aririmba. ubateye amatsiko. Mbabarira bazi uvuga gake ukarangiza kugatera, ako gatera ngo oya wimbeshya, mbabarira uvuga gake ukarangize tunasoza. Bertrand, mbabarira, ndakwinginze. Cyane ribi, hoya wimbeshya, n'ubundi ugabwa umbeshya, mbere nyigutereta wambye ukuntu urisuki, nkugesheje mu rugo mu gitanda urutanyuko ndaruca ndarumira, ibyawe byo urabyimenyera, tumaranye imyaka irenze 5, kubyara ntujya ubyara kuko ntacyo bikubwiye. Men, ibyo ngibyo nta birenze. Bertrand, mbabarira umbwire. Navuze ngo dusoza, ariko mbabarira umbwire, unsubize iki ngiki: koko ibyo bintu byakubayeho cyane bimwe byara? Sha man, abahanzi turareba tukanatekereza iby'ahazaza. Burya ntuzatekereze ko dutekereza iby'ako kanya. Men, tuba twatekereje tukareba kure, tukareba ku bizoza cyangwa se n'ibyabaye, twe tukabishyira mu bikorwa tu. Ubwo duherukana amazina yananiye kuyafata, yabwire abakurikiye Sun TV Rwanda Online bayamfatire. Ewana, ubona ijya amazina yanjye banyita Dr Eli Dorado Donado Eli Dolariz Young Manager, nkongera nkaba ningeke agati gato gateye mu butayu kadatinya izuba, gahora iteka gatoshye, nkaba rutindukana amacumu ku rugamba, ndi nkwakuzindira urutindi rutukura, ndi rutanishwa ku rugamba, nkaba umurozi mukuru wo mu Gisaka. Nyita Kimeza cyangwa unyite Bertrand. Nge aho hantu uranyica, Bertrand, aho hantu uranyica, uvuga ngo umurozi mukuru, warangiza ugahakana ko ari wo. Bertrand, hano hantu uranyica. Gute se man? Ni ibisanzwe ariko. Ni ibisanzwe. Ni ibisanzwe. Inshuti muteze mukurikiye Sun TV Rwanda Online, ni Davis nk'ibisanzwe kuri mikoro za Sun TV Rwanda Online. Reka dukomeze tugende. Uyu nguyu yari Kimeza Bertrand nk'uko mubimenyereye. Banywanyi banyu, kora subscribe, ndakwinginze. Ni bane.